ndabona umuntu yambaye kositimu ariko ayambariye ku mugozi umuboshye ubona umuntu agenda na vewiti na vesisi na rongerova na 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 benzi ariko agenda agendana imigozi yitwa inzaratsi abantu baraboshye mu buryo udashobora kumenya ndagira ngo nkubwire ko amashuri yawe adashobora kukubuza kukubohwa amafaranga yawe ntabwo yigeze agukuraho uwo mugozi ukuboshye akazi kawe ntabwo kigeze kakubuza kubohwa nawe ubwawe urabizi neza ko uboshye urabizi ko hari umugozi ukuboshye uryama uraryama ariko ukarota nabi urakora ariko nta kintu ugeraho ukora cyane ukavunika ariko nta nyungu ugira uhorana intambara mu kazi uhorana intambara mu rugo rwawe iyo utaragera mu rugo uba wumva uriya mahoro ariko winjiye ugeze ku marembo ugira ngo intozi zikuriye utangirana uburakari rutazi aho buvuye uraboshye uyu munsi urimo uranyumva wagerageje kujya mu bapfumu wagerageje kuraguza wagerageje gushakisha ngo urebe ko wagira amahoro urebe ko hari icyagukura w’iyo migozi ariko byaranze ngo utumweho mu mwanya muto mfite hano uranyumva neza uraboshye uraboshye ukeneye kubahoka mpani ishimwe haratayabaya kode sekede bene tayi demanda on ifayizi binikide domande gide fo tayaz ara binisili gide mande mane takibe fo yazi minima ranse kide bene tando mane ishimwe uraboshye ufite indwara ikuboshye umaze imyaka n'imyaka uboshye rambura bibiriye yawe rero kugira ngo tuganire kuko mfite ubuhanuzi bwawe mfite icyimana ye kuvugana nawe imana ikuntumyeho wama ukabyumva hararuya hari abantu bajya bakunda kumbaza batari ko pasita ngewe ubundi ifite misiyo ebyiri muri uyu murimo w'imana uwa mbere ni uku misiyo ya mbere ni ukubwira abantu bagakizwa bakava mu byaha kuko ibyaha biricisha numvise abantu bavangiwe muri iyi minsi barimo bigisha abantu inyigisho z'ubuntu bavuga ko Yesu ngo yarangije byose ku musaraba ariko yaravuze ngo ntabwo yaje gukuraho amategeko ahubwo yaje kuyakomeza ese koko bakozi b'imana mwigisha inyigisho z'ubuntu duhagarare tubwire abantu basambane duhagare tubwire abantu basubire mu bapfumu duhagare tubwire abantu basubire kuraguza muremeranya neza n'imana niba ariyo mukorera ko gusambana atari icyaha ko kujya mu bapfumu atari icyaha ko kuraguza atari icyaha ubu koko muremeranya muremeranya n'imana yabahamagaye abantu bagende bicane kuko niba muvuga ko Yesu yarangije byose ku musaraba muremerera abantu kongera kwicana muremere abantu kongera kurogana kuko ubwo ni ukuvuga ngo niba mwigisha izo nyigisho z'ubuntu bivuze ko umuntu n'iyica undi nta ntacyaha azabakoze koko ese bo abumva izo nyigisho zanyu bo barumva badafite ikibazo ubu mwari y’uburozi muri kumwe murabugaburira n'abandi oya barokore muntezamatwi ndagira ngo mbabwire ko ibyaha byicije amamiliyoni n'amamiliyoni waba ufite ariko atarimo gukiranuka nta kintu yaba amaze yego amafaranga n'ayandi watunga ariko atarimo gutunga kirisito y'esu ejo warangiza ukazarimbuka nta kintu yaba amaze rero ntabwo nemeranya n'izi nyigisho z'ubuntu misiyo Yesu yamaye ni iyo kubwira abantu ko akibabarira kandi nicyo cyatumye amena aya maraso tuvuga hanyuma nyuma yo kukubabarira agahindura amateka akagukura mu buzima bubi akagushyira mu buzima bwiza ariko si koko yemwe yemwe ba pasitori umwigisha inyigisho z'ubuntu ubu tubwire abantu bo bagende bakuremo inda nta kibazo bajye mu bapfumu nta kibazo koko yemwe ndambuye ibiganza si ni kumwe namwe ndagira ngo mbwire abantu ko ibyaha byicisha ariko gukizwa bizana ubugingo Yeremiya mirongo ine umurongo waho wa kane nibwo buhanuzi bwawe umaze igihe urwaye umaze igihe ubabaye umaze igihe ufite intambara umaze igihe ufite akaga imana ikuntumyeho imana ikuntumyeho imana ikuntumyeho imana inyohereje kuvugana nawe ko uyu munsi ari finari uyu munsi ni umunsi wawe wo gukira ni umunsi wawe wo kubohoka ni umunsi wawe wo kubona imana ntabwo nzi aho wari ugiye kwirirwa ntabwo nzi aho wari ugiye guteranira ndetse uri no mu nzira urimo uragenda ariko reka nkubwire nkubwirekatishe iyo modoka uzamuke ugere hariya rume kubera ko uyu munsi urabona ukuboko kw'imana ntabwo nzi uri muri dushe urimo uranyumva aho wari ugiye gusengera ntabwo mpazi ariko ngo utumweho nk'umuhanuzi numara gukaraba uzamuke ntugire ntugire iyindi myiyumviro yindi uza kwiyumvisha uvuge ngo ko nari gusura sheri wanjye ahubwo uyu munsi mpani kuntumyeho ko hararuya ngira ijambo ry'imana mpawe kukubwira nje guhanuriramo riravuze ngo noneho rero uyu munsi ndakubohora ukureho iminyururu iri ku maboko yawe nushaka ko tujyana ibaburoni uze tugende nzakugirira neza ariko nudashaka ko tujyanayo tujyanayo urorere dore igihugu cyose kiri imbere yawe aho ubona hakubonereye abarihujya kasubiremo njye gukoresha umwanya muto cyane Yeremiya mirongo ine kane hararuya baravuze ngo noneho rero uyu munsi ntabwo ari ejo ndakubohora dukureho iminyururu iri ku maboko yawe nushaka ko tujyana ibaburoni uze tugende nzakugirira neza ariko ntudashaka ko tujyanayo tujyanayo urorere dore igihugu cyose kiri imbere yawe aho ubona hakubonereye abarihujya uyu ni Yeremiya wahanuye ubu buhanuzi ndumva andi mfashwa abwira abisirayeri ariko uyu munsi ndumva ashaka kuvugana nawe uteze amatwi bantu b'imana abantu benshi bagenda baboshye abantu benshi babayeho baboshye abantu benshi mubabona bagenda ariko bakagenda baboshye ubona umuntu yambaye baze y'ibihumbi birengamagana ariko ayambariye ku mugozi umuboshye ubona umuntu yambaye kositimu ariko ayambariye ku mugozi umuboshye ubona umuntu agenda na vewiti na vesisi na rongerova na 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 benzi ariko agendana imigozi yitwa inzaratsi abantu baraboshye mu buryo udashobora kumenya ndagira ngo nkubwire ko amashuri yawe adashobora kukubuza kukubohwa amafaranga yawe ntabwo yigeze agukuraho uwo mugozi ukuboshye akazi kawe ntabwo kigeze kakubuza kubohwa nawe ubwawe urabizi neza ko uboshye mpani tugirire neza nawe ubwawe urabizi ko uboshye urabizi ko uboshye urabizi ko hari umugozi ukuboshye uryama uraryama ariko ukarota nabi urakora ariko nta kintu ugeraho ukora cyane ukavunika ariko nta nyungu ugira uhorana intambara mu kazi uhorana intambara mu rugo rwawe iyo utaragera mu rugo uba wumva uri amahoro ariko winjiye ugeze ku marembo ugira ngo intozi zikuriye utangirana uburakari rutazi aho buvuye uraboshye uyu munsi urimo uranyumva wagerageje kujya mu bapfumu wagerageje kuraguza wagerageje gushakisha ngo urebe ko wagira amahoro urebe ko hari icyagukura w’iyo migozi ariko byaranze ngutumweho mu mwanya muto mfite hano imana iranumye ngo ifite umugambi wo kukubohora uyu munsi ntiwumva ijwi ry'imana ntiwinangire umutima noneho rero uyu munsi ndakubohora ngo ukureho iminyururu iri ku maboko yawe ngo ukureho iminyururu yakuboshye ngo ukureho iminyururu iguteza ubushomeri ngo ukureho iminyururu iguteza kwikinisha ngo ukureho iminyururu iguteza kuraguza ngo ukureho iyi minyururu wambitswe na nyogosenge ngo ukureho iyi minyururu wambitswe na nyokowanyu ngo ukureho iminyururu ngo ukureho uru ruzingo noneho rero uyu munsi ndakubohora mama ntabwo ari uko uri mubi ahubwo uraboshye wowe ubwawe uraboshye niyo mpamvu uhora ushwana n'umugabo abagabo umaze gushaka ntibagire umubare ariko uraboshye kubera iki ndashaka ukubaza umugabo wa mbere yakubereye mubi na wa wundi akubera mubi nuyu nawe akubereye mubi wa mugabo reba abagore umaze kuzengurukamo uwa mbere yakubereye mubi nuwa kabiri akubera mubi nuwa gatatu akubereye mubi uraboshye uranyumva neza uraboshye uraboshye ukeneye kubahoka mpani ishimwe kode bayakodesekede bene tayi demanda oni fayizi binikide domande gide fo tayia zarabyinisire igira idemanda mane takibi foyazi minima ransekibe benetando tando mane ishimwe uraboshye ufite indwara ikuboshye umaze imyaka n'imyaka uboshye ibintu byose ugerageje biranga uraboshye uhorana umutwe udakira uhorana umugongo udakira uhora mu mihango idakira ubukwe umaze gupfusha ntibugire uko bungana worane intambara mu kazi umaze imyaka n'imyaka ushakisha akazi byaranze urakora ariko ibyo ugiye ayukorera ntumenye iyo ajya uraboshye ndagira ngo nkubwire nubwo wakwihagararaho ariko ufite umugozi ukuboshye hari umugozi ukuboshye hari umugozi wakuziritse hari umugozi wa umugozi witwa ubujura hari umugozi wa witwa ubusambanyi hari umugozi wa witwa amadeni hari umugozi wa witwa abadayimoni barara bakuniga, ntujye ugira amahoro wumve itangazo nzanywe no gutanga itangazo nzanywe no kuvugana nawe aho uri aho ngaho iburasirazuba, burasirazuba no kuvugana nawe aho uri aho ngaho mu majyaruguru nzamwe no kuvugana nawe aho ngaho uri i burengerazuba nzamwe no kuvugana nawe aho uri aha mu mujyi wa kigali nzamwe no kuvugana nawe aho ngaho uri mu kirundo nzamwe no kuvugana nawe aho ngaho uri i goma nzamwe mwe no kuvugana nawe aho ngaho uri mu bubirigi kuba uboshye iyo umuntu aboshye rimwe na rimwe ntabwo abimenya nyumva neza ku iyo umuntu aboshye rimwe na rimwe ntabwo abimenya ahora avuga ngo ni imana yabishatse ejo na nibwo naganiriye n'abakirisito turi mu rusengero ndababaza ngo mbaza abakobwa leta yacu y'u rwanda yemerera abakobwa n'abasore gushaka bagize imyaka ingahe ubwo muri cyangwa murisubiza ni makumyabiri n'umwe uyu munsi umaze kugira imyaka ingahe wa mukobwa wa unyumva ese mama witwa umufiyemerire reka nze mbikwemerere da umaze gutandukana n'abagabo bangana hari umuntu wakuvuzeho ijambo arakuzirika akujyana ahantu araguhambira aravuga ngo uyunguyu azava ari uko mbishaka ndagira ngo ngutangarize mu mwanya muto kw'igihe cy'imana kigeze cyo kubohoka leta ya bini foye girini noneho rero noneho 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 ndakubohora ngo ukure w'umunyururu uri ku maboko ya amaguru yawe ahora yakamo umuriro umutwe wawuhora wakamo umuriro ndagira ngo nkubwire kwimana inshyize ahangaha ngo ubohoke imana ishyize ahangaha ngo sengeri iyo ndwara yawe ikire ndatekereza ko ubuhamya murabufite murabuzi murabwumvaimana ishyize ahangaha imana imuje nawe kugira ngo ngo usengere ubu bugumba bugende imana ikubohore njya mbaho ubuhamya bw'umumama umwe wabyaye ku myaka mirongo itanu na arahari ntabwo ari ibintu iyo atuye haruguru hano muravega hano kimironko ni iwabo ariko umunsi twawe yari umukobwa twamenyanya ari umukobwa umunsi twari mu sengere atwara nta myaka myinshi ishize n'ejo bundi yarambaye ijire ngo ese ko pasitaye imana izanze umugabo ndamubwira ni yego niko ivuze rata ibe nesike bibi n'imanda hararuya hari imana ikoze ku buzima bwawe uyu munsi urabona imana mama uyu munsi urabona imana papa arambaza ngo uri koko nzabona umugabo mu minsi mike cyane arashaka ejo bundi yabyariye hano i nyamata ku bitaro by'inyamata yitwa Jeannette abyara umwana w'umukobwa ku myaka mirongo itanu yego mbarize uwo muntu ngo ese wizeye imana ikora imirimo n'ibitangaza wizeye imana noneho rero hari abantu barimo banyumva baboshye ibyawe byose biraziritse ibaza impamvu ukora ibintu bikanga ugiye kumbaza ngo none se pasita ko nasengewe nibyo warasengewe ariko mubage usengeye s'indimo uzabaze abantu benshi twahuye barabohotse ibyo mvuga ubuhamya burahari ibyo mvuga ubuhamya murabufite ndahamya ko yesi akorera muri nge ndahamya ko ibitangaza by'imana biri muri nge kandi icyazanye yesi ni ukubahora abantu uboshywe n'umwuka w'inzoga uboshywe n'umugozi witwa kwikinisha uboshywe n'umugozi witwa ubusambanyi uboshywe n'umugozi witwa ubutinganyi uboshywe n'umugozi witwa amadeni hari umunyururu ukuboshye uboshywe n'umugozi n'umunyururu witwa kujya mu bapfumu nta mupfumu n'umwe utarageraho ariko se mama ko baguhaye amababa y'agacurama bakaguha ay'inyamanzangwa ngo turisha umugabo bakaguha ay'agacurama ngo azamucurike umutima mwigarurire byarabaye ese papa ni mu mugabo uneze amatwi ko wagiye gushaka imiti y'amahirwe ngo urebe ko ayo madene yarangira yararangiye uraboshye uraboshye watunze imodoka zingaye umunsi ntukigirane ipine wa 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 umaze kurambagizwa agizwa n'abagabo banga ndagira ngo mu bwenge, umaze kurambagizwa n'abasore bangahe byarangiye birangira bite uyu munsi n'indi ugutereta wa mukobwa we ni abagabo bose bafite abagore kandi nta kindi kibagenza bashaka ko mwiryamanira gusa uraboshye noneho rero mv itangazo hararuya wanyeganyaje uwo muntu ukamubwira ngo imana yabyemeye imbavu zawe zifite ikibazo ziraboshye inda yawe ifite ikibazo iraboshye umutwe wawe ufite ikibazo uraboshye reka nkubwire wa mugabo uraboshye ntabwo umugore wawe ari mubi ahubwo mpundira ngo usabe niba nkugiriye w'umugisha ureka uwo mugore aze ku rusengero aze asenge mureke aze asenge yewe wa mugabo sinzi iyo wari ugiye kwirirwa ariko reka ngo usabe unyemerere umu uyu munsi nge na yesu uduhu uyu munsi ndagutangariza kuri bubona Imana ikora ibitangaza ndagutangariza kuri bubona mani kubohora ndagutangariza ko ugiye kubohoka nawe ugacuruza nk'abandi inshuro umaze kubigerageza ntizigire umubare ariko ibyo wacuruje birihe amadeni ufite ntagire umubare ibyo ugerageje gukora biguca mu myanya y'intoki ntabwo umugabo wawe ari mubi ahubwo ni wowe uboshye mama wa mugabo we ntabwo umugore wawe ari mubi ahubwo ni wowe uboshye ariko wa mukobwa ubukoko abahungu bose bakurambagiza ni babi ahubwo ni wowe uboshye umuryango wawe uraboshye iwanyu ntawe utera imbere iwanyu ntawe ugira icyo ageraho iwanyu ntawe ukora ngo bigende iwanyu ntawe ushaka eee iwanyu mu muryango buri mwaka murapfusha buri meza ngahe abantu bapfa bakenyutse nta wurama uraboshye mwani tugirire neza indwara z'ibyorezo zibasiye iwanyu uraboshye wumva itangazo wumva uko uyu mwani ntumye wumva uko uyu mwani de la si pa ya demanda manda noneho rero ndakubohora abantu mwamenyereye mwaramenyereye ariko nyumva niwumva irijwi niba irijwi rikuguye mu matwi aho uri muri siporo aho uri utwaye imodoka aho uri kugenda aho uri mu gikoni utetse aho wicaye aho ngaho ntiwinangire umutima ndagira ngo nkubwire ko uyu munsi uri buhure n'imana none suzi hishashisha ugeze ryari. none suzi hishashisha amadeni ugeze rya rero niyo imana noneho rero hararuya uyu munsi ndakubohora ngo ukureho iminyurura iri ku maboko yawe ndabohora umugongo wawe nawe uheke ndabohora inda yawe nawe uheke hari umuntu wabuze kutazigera ubyara akiriho ndagira ngo ngo utangarize ko uyu munsi ugomba kubohoka ugatwita akiriho ukabyara ahari hari umuntu wavuze ko utazigera ushaka ugomba gushaka abireba n'amaso yawe ayo marembo y'iwanyimana niyo abohore izo nzira Imana ni iz'i iyo nyatsi yateye mu biganza byawe no mu rugo rwanyu ni imana niyo ikureho noneho rero ndakubohora ngo ukureho iminyururu iri ku maboko yawe ndabizi ko wari ugiye kwirirwa uryamye aho waryamiye wasaruye iki ndibuka turiya na kimironko ibyo nigeze mbivuga hari abantu babyibuka umumama ntabwo uko uwo ari we ariko yaje atavuga amaze sinibuka amezi yari amaze atavuga ibyo ntabwo mubyibuka Imana mubohora ndi nibuka ahantu twagiye umurozi yari yateze agahanga hejuru hariya hano hano mu ingiryi yego ni muri ngiry imana inyoherezayo reka mbabwire bariya bantu nyuma barabyaye iwabo wa mama wa mama wa mama musaza wa mama ngo imana irimo irakora imirimo n'ibitangaza reka reka mbatangarize ku uyu munsi uyu munsi uri bubohoke mama buhora umukozi wawe namwe mujya amusetsa niba umukozi wawe agusaba umwanya wo gusenga kucyuta wumuha mama papa niba umugore waba agusaba umwanya wo kujya gusenga nicyo gituma umubuza kujya gusenga reka nkwibarize nicyo gituma umubuza kujya gusenga abandi baravuze barasaraye kubera ko abagore babo baba mu tubari uwawe arimo aragusaba umwanya wo kujya gusenga aragusaba ngo ku cyumweru ajye guterana wamwangiye aragusaba ngo kuwa gatandatu yirirwane natwe ntumwemerera aragusaba ngo kuwa wa gatatu abane natwe ntumwemerera ese aramutse agiye mu nzoga ni nibyo byakunezeza aramutse agiye kugushakira inzara atsakaze igukubi tukajya wirirwa uho bo burukonda uri umuntu w'umugabo nibyo byakunezeza rekura uwo muntu aze asenge rekura uwo mukozi wawe aze asenge mama mu umudoko umuhere ifite muzane n'abana aze asenge uwo muntu nawe imana izamugirira neza reka iyo modoka utunze nawe yazayitunga imana itugirire neza noneho rero ndakubohora